banyarwanda banyarwanda kazinda baramukije bifuriza amahoro ya nyagasani kugira ngo mukomere aho muri hose nagira ngo uyu munsi dushyiremo twakara hanyuze tutwumve uko bimeze kiducishemo tunumve n'uturirimbo twa kera tw'imana tw'urukundo ibintu nk'ibyo kwa twagomba mu bikakaye gusa umukobwa wa kera ntabwo yavaga mu izina ariko abubu ahubwo akubwira n'inkuru utarimubajije ahura n'umwana w'umukobwa aramukunda amukunze nyuma yaho yakomeje kwirirwa guhora amutekerezaho arabaza agahora atekereza wenda yagenda mu muhanda ziko azahura nawe nta nubwo yari yamwatse nimero ya telefone nta telefone zabagaho yamubaza izina rye ntiyarimubwira agahora yibaza nyine uyu muntu wahehe atuye umukobwa yagiye hehe bibaho hari igihe uhura n'umuntu mubi cyangwa mwiza ntakuve mu mutwe imyaka igashira igataha ariko umuntu ntaza kuve mu mutwe akakugirira neza wenda mugahurira mu nzira akakugirira neza akikomereza nawe ugakomeza bikarangira ntiwongere kumubona ariko ugahora umutekereza kuko avuga uti uwazampa ngahura na wa muntu n'umubiri rero ni kimwe nawe hari umuntu muhura akakugirira nabi ku buryo uhora umutekereza wa muntu byageze gute yarapfuye se yabayeho njyewe ntekereza ko umuntu ugiye nabi gutyo mpita numva ko yapfuye kuko ntabwo yaba yararengeje igihe yaba yararengeje imyaka yose ubwo rero hari njyewe mu bantu babi abeza bo rwose ni benshi cyane nahuye nabo abantu bagiye batugirira neza abenshi n'abanditse mu gitabo uko atari bose nandika ikindi volume kiri igice cya kabiri nzabashyiramo aba basigaye noneho rero hari ikindi kigabo nagira ngo nanabirangishe turi cyangwa mu ntambara muri 97 mu matariki ya 20 ya 15 20 gutyo twibaga ku ishuri rya pedika hari ikigabo bitaga yezu bakitaga yezu kirekire cyane kibita ibyanwa nyine by'umukara ubona ari muremure cyane kuko rwose bamubwira ngo ngasa nka yezu bamwitaga yezu abari bari ku mashuri sinzi niba mwibuka ahantu hari hari direction yari hagati noneho rero hirya ugana ku rusizi hari mu kibikira ntabwo ari aho ngaho ni ku rundi ruhande rugana hirya ahantu ku gashyamba niho cyararaga niho cyabaga kiri ubwo rero cyarirwaga kigera mu mpunzi no ku rusizi hose hari n'ahantu hari akantu kameze nk'akabari niba nibuka neza ku muhanda hagati yo ku rusizi no mu gashyamba kazamuka kuko kuva kuri pedike uzamuka ujya ku rusizi hari ahantu twageraga tugahata mu ishyamba cyane ugenda yaba gucuruza ubutunguru n'inyanya n'ubufu nari kurangura ku gikongoro nari afite umutonto wari ufite bisi za notarakume babaga baratwaye noneho rero arahungana noneho ngiye ajya gucyura impunzi azi ku icyangugu nkamukurikira noneho rero nkagenda nkarangura niba ari kujya ni hehe ni ku kitabi se hajya ni hehe ahantu bacuruzaga zingaro cyane ku gikongoro hari isoko naragendaga nkarangura amashaza ubutunguru nkarangura ifu y'ubunyobwa nkarangura n'ifu y'ubugari nkabizana noneho mu gitondo nkikorera nkajya ku rusizi kubicuruza
ubwo rero iki kigabo ahantu nakundaga kugicagaho nide kugicaho cyicaye ku kabari ariko nubaga nakibaye n'ubundi ku mashuri y'intuza ya pedike ok abakizi muzaye tubiganireho yose nizere ko cyapfuye cyaje kuva mu mutwe mereka yarapfuye buriya kuko njyewe bavuze ko hari inkotanyi zakuraga ubutekinisiye zakuraga ubutekinisiye nahise gitekereza avuga nti uriya ari inkotanyi gutwa ariko kuko igenda kubona ahungiye ati ntunzi ibona gisakuza gikubita abantu gituka abantu ibintu nk'ibyo kwa uwo atari umuhunzi y'umuhutu yahunze ubonaga cyangwa se wenda n'umututsi wahunze kuko abatutsi nabo kuwa gatatu kumwe bahunze ubonaga ari umuntu spesiyale ubwo ni Yezu yaje kumva mu mutwe ni benshi baje kumva mu mutwe hari n'undi twahuriye muri iyo bisi ahunze ari cyangwa ngo arantuka cyane ni ibintu byinshi cyane abantu bagiye n'abantu babi abeza rwose mbasabira ku Mana nti Imana imbabarire babaye bakiriho Imana izabahembe ibintu bagiye bakora ubwo rero nyine n'uyu mugabo nawe niwe navugagaho yihuriye n'umukobwa mu modoka muri taxi za taxi za kera arangije ntiyamwibagirwa arakomeza arakomeza aramutekereza anararirimba rwose ngo umwana ngo wamumbonera ngo azambwira bamukuraheze bamukuraye ko nta n'izina ryawe yamusigiye kita namuri nzogiroshye ugari uyu munsi rwose nagira ngo tuganire ibintu bidakakaye cyane kubera ko ni kuwa gatanu ni weekend abantu batangire weekend neza mu mahoro abatayifite nabo mwihangane batajya ku kazi kuko hari akazi kagomba gukorwa muri weekend cyane cyane abakora kwa muganga abantu ntago barekera kurwara muri weekend ntakonje indwara ntigira konji abantu b'abapolisi abantu bakora mu mabutike ibintu nk'ibyo kwa ibintu byose bigenga ubuzima bw'abantu bagomba kubaho bugakomeza ndabakomeje rwose ejo akazi keza wikendi nziza namwe abagiye kuryoshya muri wikendi nyine mwafashe konji mufite akazi gatuma muruhuka muri wikendi namwe ndababwiye nti muryoherwe rwose mwenjoye ubuzima ni uko byumva rwose ariko wirinde gusamara cyangwa se wirinde gukubagana cyangwa se wirinde ibintu byo gusakuza ariko ukuri uko ishoboye kose wenjoyinge uryoherwe ubuzima uyu munsi rero nifuje ko tuganira tutirimbo twa kera turaryoha cyane niba utarabona akazi inzoga iroshya we abagira abavuga ngo ngira ngo nkaririmba cyangwa nkashyiramo indirimbo mujye munyihanganira niho ngeze kwa ngeze mu bintu byo aho ugomba kuganira niba mushaka ko nkora konferanse muzantumire ngenza mpamwara imbere y'abantu muri konferanse ahangaha bano batwakwiganirira tugaseka tukajya kandi tukanavuga n'ibintu byubakana sibyo kubakana mu bintu byo bya porotokole bikomeye cyane ariko se kuki ubuzima bugomba kuvugira ibintu birebire bya protocole ngo tujye twicara hano ngo buri gihe nyine nambare karuvati umuntu yambare karuvati buri munsi atayikuramo ngo hanyuma ngo yicare hasi nyine akore abanyarwandakazi namwe inshuti z'u Rwanda ndabaramukije kandi mukomere cyane oya ntimujye mureka izi ndirimbo za kera kabe bari bakuze tujya muri mudu kuko twazicezaga kwanza icezaga muri bumu nawe inzoga iroshya we ugatunganirwa ariko ubuzima twahuye nabwo ntitujye no kubukakaza ubusigaye tukabukakaza tuzabishobora tuzamaho guti tubigire porotokole kuva mu gitondo kubyuka ugaporotokola ibyo ugiye kurya ukicara aha utahava ugakora ibi ukavuga ibi ukambara ibi ukagenda ibi
y'abantu bifuza ko wambara kabiryo wambara ibyo bifuza ko bavuga abantu bifuza kuvuga kabiryo uvuga ukuntu ugenda ukuntu usokoza ukuntu wicara byose bakabye kugenera zabe bamara amramba bari akada abasha abasha kabiye muta turibyinire ndaye ubuzima busigaye tuburyoshye tubukore muko kubyiko tubisha ubuze ndi kwa gatatu abantu bicare rwose baza tubyine ewa muta tuceze kabisa six cinq quatre plus ibintu biriho abantu bakira babaga babana n'umurambi yasi si nk'abo ubu ngubu baririmba bakorera amafaranga aho ngaho baririmbaga babikunze babishaka babyenjoyinga rwose akacuru agakumva ari ibintu bimurimo akunze rwose bimuryoheye naho ubu ngubu aririmba aririmba Kagame aririmba aririmba ngo bamurebe neza ba Clarisse na ba Kitoko na bande bose na bande bose yaririmba agahangayika ngo baranyica yaririmba ati noneho baranyica indirimbo adashobora kwisohora yasohoke yagera hanze bakamufunga gusa ni ubuzima tubugume mu koko tugume muri ibyo niba uzi kwiririmbira wiririmbira ibyo ushaka watuka perezida wamushingiza ariko ubuze baturapfa ko baririmba ko batuka batwanye matwuro ntibamukubise murebe uwamukubise ntagiye gufungurwa ariko ngo twebwe abanyarwanda ngo niyo mpamvu duhana n'ubwicanyi no mu gutukana n'iki byose tukirirwa muri porotokole ubuzima tukaba porotokole umurongo ku isegonda ku isegonda nibyo kubahiriza igihe n'igihe niwo wapanze umunsi wawe ariko reka nanone kugira ngo abantu bakurebe neza kuva mu gitondo kugera nijoro ugahora wigengesereye mureka twibohore kabisa twibohore uhinduke ushaka uteke icyo ushaka ujye usohoke ujye gushaka bagufungire mu nzu wemere ngo reka ni biki mureka rero tuganire ku ntuza kuri ndashaka ko tuganira ku bihaye imana uyu munsi abapadiri n'abihaye imana n'abapasiteri n'ibiki byose yesu ubwibwe mu rwanda ubwigunge buba ryarashaho koko ubwigunge uzavuvemo kabisa ubwigunge abihaye imana rero b'abanyarwanda icya mbere cyo nagira ngo mbanze mbwire abantu mbibutse ko yandirimbo yanjye bavuga ngo nabaririmbiye ngo naririmbye ngo nashyizemo mu ndirimbo zabo ni mu kiganiro nakoreye kuri Karidinali igihe yakoraga misa y'itekinika rya Kagame ashobora kuba ari we wagiyemo akacyumva yarangiza akabwira bariya abantu b'abakorari bamuri korari yifatima ati murege uriya mugore yabashyiriyemo indirimbo rwose kuko ni ikiganiro nakoreye kuri Karidinali igihe bakoraga itekinika ndi gusobanura itekinika akorera abanyarwanda Karidinali se Kambanda ubwo rero ni ukuvuga ko Karidinali Kambanda nawe uranyumva nawe untega amatwi nabivumbuye kuko nashyizemo indirimbo mu kwa cumi na kumwe hanze nibuka ariko ubungubu mu kwa karindwi nibwo babibonye ni ukuvuga ko Karidinali ajya muri shene yanjye kushakashaka Karidinali rero wowe nzagufata buretse uzagaruke Buruseli famiye yakwakiye se sinyizi ugenda gusinyizira uzongera ugaruke mashaha urebe ngo ndagufata ibi bintu ukorera abanyarwanda witwa wambaye ibikanzu ngo by'imana n'abandi bapadiri bawe bose abandi bapadiri bawe bose birirwa bigize ibiduma birirwa bigize ibinkotanyi abantu bapfa barebe bacecetse mwese muzajyemo muri rutazima ndabavumye baciye n'urubanza edayeri ubu ngubu nta mikino nta miyaga tugomba gushyiramo no
nahagaze imbere y'abantu murabashuka ngo muri ntama ngo murabashumba bawo murabashuka ngo mpabahagaze imbere none mwirirwa mushengere kaze nari umufashe ingoma nako inkoni mumuhereza bwa bukongoro nari bari bikini iki ngo ngarimo divayi mumuhanagura muki muramumesera muramutekera muragira gute ngo murabapadiri ngo murabakenyeri ngo muri bikini biki arewe eh abantu bashize mu Rwanda abantu bapfuye bashize abantu bakumbitwa mu muhanda barabakurura barakurura bari mu muhanda nk'ukurura kize nk'ukurura nimbwa yapfuye nayo baraterura gutyo bahita bashyira mu mufuka cyangwa mu ki nta kintu kiri bakurura mu Rwanda nk'ukurura barimo gukurura abanyarwanda murebe muri imbere ya leta muvuga ngo mpande ishobora byose ngo dufashe ngo Yesu Kirisitu ngo Bikira Mariya Yosefu n'ikindi bikindi biki byahena hentaza umugiye kuvuga ngo suzugura Imana gusuzugura Imana kurenze kurebera aho abantu bica abana bayo abana b'Imana ni ukuri gusuzugura Imana ni ukureba ukuntu abantu bica abandi urebera ugaceceka warangije ukakupita n'igikanzu ukajya imbere y'abandi basigaye ukavuga ngo urabasengera wasengera si biki mukagerwa mugira i Roma ubwo mugera i Roma ngo muri abantu b'Imana ariko se ubundi Imana ntarasenga ni iyi ntiharije nicara ntatekereza Imana basenga ni bwoko cyanjye nicara nkavuga ariko ikintu cyitwa Imana cyangwa se abantu abanyarwanda bavuga cyangwa se Yezu bavuga ngo Yezu ngo arahari ngo Yezu azadufasha ngo Yezu azaza ngo Yezu azadukiza Yezu ne bakajya imbere ya leta bakabivuga bakabisenga kuwa mbere kugeza ku cyumweru ukwa mbere ngo gutangira kwa 12 kukagira imyaka igashinga igataha umuntu akijya mu ishuri ngo yiga ngo bibiliya ngo yiga ngo Yezu na Mariya akabikuramo imyaka 10 15 20 akambara ikanzu imyaka 40 abantu bica abandi arebera aceceka atavuga nta kintu akora abantu bakabatwarira amasa amasambu bakagera no kubagurisha igihugu akicayemo igihugu kikagenda akicayemo ubwo hari iyo mana ari ntago ndabyumva ntago ndabyumva hari ibintu hari nzapfa ntumvise cyangwa se hari ibintu imana impisha simbizi cyangwa umutwe ntago hameze nk'abandi bantu none se mujye ntago byumva Yezu abantu bagasenga Yezu amasengesho ndakuramutse Mariya wuje n'imihora n'Imana bahebuje abagore bose umwica neza umwana wawe yarasengizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana tugasenga tukavuga ndakuramutse nawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaye ingoma yawe yogere hose shenye no kwizera Mariya nange ndizera kuzagira Yezu Kristo kamwe n'imana zawe mu isi shenye no gukura Mariya nange ndagukunda Mariya nange ndagukunda kandi nizeye kuzagira inema zawe mu isi maze nita ku mategeko yawe ukazambesha iteka mu ijuru nyagasani nyine impuhwe kiliziya yawe ihirwe abatugega rwose ubarinde abakugira neza amayibukiro y'ishavu Yezu amukomeza dusaba inema yo kubaha abadutegeka mu mategeko y'Imana urajya usenga Imana imana gusaza abari ukunda gusa urajya utunganya umunsi w'Imana urajya ubaha ababyeyi bawe ntuzice ntuzasambane ntuzibe ntuzabeshyaho ugashyira abandi ntuzifuze umugore wundi ntuzifuze kubeshyaho kubeshyira abandi rya 7 ni irihe rya 7 ntuzifuze umugore wundi ntuzifuze kubeshyaho kubeshyira abandi ibintu nk'ibyo amategeko ya kiliziya yawe nyagasani nyine mu Bikira Mariya mubyeyi wacu ibintu byinshi cyane tukabyiga tukabimutiriza tukabishyira mu mutwe tukicaramo twarangiza abantu bakicana ntabwo ndabyumva nayo ndasenga nshobora kujya gusenga mu masengesho rwose nkajya mu kiliziya uzi ko ntaherukayo na ukaristiya simeruka kuyiryasha imyaka myinshi cyane narayivuyeho ariko ntabwo mbyumva ukuntu umuntu aba gusenga arangiza agaca ku bantu ari mu modoka ye ngo ni padiri agaca ku bantu bakubita umuntu ntahagarare
akarengana akaba mu gihugu nibatere hejuru ngo bavuge bati stop ngo bigaragante abapadiri n'abasengeri n'ibiki n'ibiki n'abapasteri bigaragante nibo bagombye guheraho bakigaragante navuze ni abapolisi n'abasirikare mu gihugu nibo bantu bagombye gutangira kuzana impinduka kuko nibo baba barasinyiye umutekano w'abantu n'ibintu abandi turasinya abaganga asinyira wenda ntagasinyira abantu muri rusange urumva muganga nawe burya kandi abaganga kamemo baragerageza uretse ab'inkotanyi barendagiye cyane nangwa nabo kamemo nangwa nabo hari burya arahageraga agashyiramo imiyaga n'uwateye barafindira urushinge ashaka aba yaramwisha ako kanya kuko abo baba bafitiye uburenga baba bafitiye ubushobozi urumva bari abateka nafe ni abarozi n'abagome ariko buriya ntabwo nabo wenda ntabwo aba yarasezeranye ngo mana yanjye ngo nkwijeje ko nzagukorera ngo neza ngo nzubahe ikiremwa cyawe ntabwo nabo umuntu yabumva wenda da ariko se abantu babeshya imana niyo mpamvu asamba barire mumbwire imana ari iki mumbwire imana ari iki yesu ni iki ngewe uko numva imana ntabwo ari uko abandi bantu babivuga no uko numva imana ngewe numva ari ikintu cyiza cyagombye gukura neza wayisenga ukayisenga ikakumva ngewe nyisenze simbisi hari ibintu byinshi nyisenga ikabima kamemo niyo mpamvu hari igihe mvuga ngo ntere umwaka ariko ntabwo bamuteye n'imana nyimba nasabye nti uriya muntu mwereke ko yakosheje ni imana yanjye itadukuranye ntabwo ari imyaka ntabwo ari imyaka ndabwiza ukuri byanyereye ntabwo nabyumva nawe ngewe ntabwo nzapfa mbyumvishe abari kwa free mind bashuje ndabona batwitse umva abanyarwanda ubuse yarye ndyama cyangwa se nkicara ubundi nkahagarara mpfukama ntatekereza abanyarwanda ni gute bateye guca koko ndetse imana yo niba ihari kuki itabahindura bamwe baruhuka ibarundamo ubwoba abandi barundamo ubugome abandi barundamo ubusazi abandi barundamo ubwibone abandi barundamo kutareba kure abandi barundamo ubujiji n'ibyo gusa igihugu kigasenyuka ba nyiracyo bacyangiza gusa murugo ni umutegetsi abonye ubutegetsi yirirwa kubita abantu gusa ubutegeka iki koko numara kubica ukabamara uzategeka iki ufite imyaka 40-50 ubu urumva usigaje ibiri gusa ku buryo wumva ko numara kwica abantu baguhingiraga numara kwica umuntu baguhingiraga uza ntuza hapfa uzabaho ute iyo ufashe abahinzi bose ukabara imari uhereye ku murongo uba wumva wowe uzabaho ute koko twe tuvugisha ukuri ejo nashyizeho videwo kuri share yanjye murebe umuntu abantu baraje ngo n'abayobozi bafata imyaka y'abaturage baranyagira mu muhanda amashaza ibishyimbo inyanya byose barunze hasi nk'ubwo koko iyo mana musenga mutayibwiye ibyo ngo ibyumve ngo turakorere iki ari umenewe imyaka ayo n'uyimenye bose nta buzima bafite urumva gusa umuntu muzima yaba ari muzima afite mu mutwe hakora akagenda agafata igitebo cy'amashaza akanyagiza hariya atari imana atoragurwa ubimena ngo ni umuyobozi si muzima yarapfuye byarangiye burundu urumva uwo bameneye igitebo nawe imyaka nawe baramwishe yari gukuramo udufaranga akagaburira abana n'abana be barabishe urumva barapfuye bombi kandi n'umuyobozi w'uwo muyobozi urumva nawe abayobozi biriya bijanira ayo nibyo byose nabyo nabyo byarapfuye kurusha n'abandi bose kuko byapfuye kera cyane bimwe byanjye burundu
kuko ntago aba uri umuyobozi w'igihugu uri mu usirikare ngo ugere abaturage abaturage wangaje abantu bajye bica abantu ureba bamene imyaka y'abantu ureba kandi wagomba kurya ugomba kurya abana bawe barya ufite inda imana yakurema nyinda kuba imana yakurema nyumunwa igashyiramo uruhogohogo ikamanura igashyiramo igifu igashyiramo ubura igasohora igashyiramo n'ikibiru bagisohoreramo ugomba kurya uko byagera kose ku munsi urumva kandi urya iki ibintu byavuye mu butaka ntushobora kurya n'inka n'inyama urya ziba zariye ibyavuye mu butaka ibyatsi byahinzwe nta kintu ushobora kurya kitavuye mu butaka nta na kimwe keturiye uriye ikize umwuka se wagutunga ntabwo wagutunga amabuye ntiyagutunga kandi nayo aba mu butaka ni ukuvuga ngo ukuvuga ngo nzarya ngo bivuye iburayi ngo nzarya za mayoneze mayoneze ziva mu nkoko na amagi na mayoneze na amagi n'indimu n'amavuta gusa cyangwa vinegre nta kindi bayakoramo vinegre rero bayikora muri za pome muri iki n'ibiki n'ibyo bakoramo amagi aba mu nkoko inkoko irya iki ibyatsi n'iminyorogoto iba yavuye mu butaka nibyo ariko warangiza uragiye ngo utumije mayoneze ngo mu bushinwa kandi mayoneze mu bushinwa ni inkoko ziba zavuye hehe muri afurika cyangwa se bazororeye bazipakiyemo bya bintu byabo kugira ngo zitere mu minsi ibiri nkoko bakayitera mu muti nyuma y'icyumweru ikaba yataye amagi ijana ibihumbi icumi ndavuga nawe abantu ya kera ziba n'ibizakuzo ntarugutera inyoni zizava mu bicu amazo rizaze burundu naze kuzimate ibyobore baza bakabaye zabirangiye zadupfuye imigezi yose izakama imiyaga byose biruke umuyobozi awuherane n'ibintu bizimate I didn't even know. yego nibyo nyine igicucu kizaza ariko yateye ubwoba nawe kabisa kora tuvuga tuvuga abihaye imana mwakabyaramo wenda ntimubyara da mwahisemo kutabyara ariko se n'abana bavutse bose bavuga ngo ni abanyu mwakoze uko mushoboye kose reka rero ntombinginge mukore uko mushoboye kose murwanya akarengane gakorerwa abantu b'imana ndetse imana ntizabahana koko abapadiri n'abapasiteri n'ibindi byose abahungu bihaye imana mwese mutisubiye muzapfa kandi muzapfa nabi muzagenda mwicuza ati ni icya mbere ibyo mwakoze mu isi rwose ntakana mbabarira no kubatega iminsi kuko nyine z'iminsi biraba rwose abantu barapfa we barakururuka mu muhanda abantu babafungira inyuma mu mazu kandi namwe babafungiranye ariko se ubundi kuba gukorera imana uri gusenga baho gufungirana mu nzu ukajyamo uri umupadiri uri iki ubwo uri umupadiri nyabaki kandi abantu babafungirana ntizamaye ibabo cyangwa udusaza kudukotagira uko ukuri nk'ubwo muri abapadiri mufite amatelefoni ndabizi ko abapadiri mufite amawatsapu gurupe yanyu mwenyine gurupe watsapu z'abapadiri mwenyine ntabwo mwapangiramo hagati mupanga ikintu mupanga nibura mwandike ibaruwa mwandikire papa wanyu mubwire muti ibintu birakabije ahubwo umupadiri ushatse kuvuga baramwurira bamugendaho ngo ngarakosheje urwanya akarengane
kandi bibiliya yuzuye mu kurwanya karengane kuva kuri ruka kugeza kuri musa kugeza kuri ba yeremiya kugeza kuri byahishuwe n'ibiki na karengane bavuga ko abantu bigishije ijambo ry'Imana ngo ibintu byiza cyane gusa bibiliya nta cyuri kibi kibamo barayizi bayifite mu mutwe ariko ntibashaka gufata ibintu biri muri bibiliya ngo babishyire mu bikorwa no se nkambwira ngo nimvuga koko ngo ntibankosheje kugirwa gufungirana mu nzu niba ntutelefone papa ngo umubwire uti ibintu birakabije ukemera nawe ari ubuturage wo hasi da nta rwo babizi kugira ngo we padiri ni uko wize sogonderi ukiga iseminari ya ntoya ukiga iseminari nkuru ugashyiraho ngo za liturijiya ugashyiraho za kabiri na koro ugashyiraho ibintu byinshi cyane ukongeraho ukajya kwiga za teoloji kwiga za filozofi ibintu byinshi cyane by'amahamba warangiza akana kakayitifuka katazi no gusoma no kwandika kagafungirana mu nzu kemera ntibandikire papa ngo uvuge uti ibikorona barabeshye uyu munsi nugera muzabibona banyarwanda rero banyarwanda kazi reka zemba sezereho mbifuriza amahoro y'Imana hanyuma tuzagaruka ubutaha ariko umuntu wese uzi umupadiri padiri banayeganana bigize injajwa ngo twacuranze amaririmbo yabo izo ndirimbo ngo ni ingozi z'Imana ngo abantu wa umwana twarinda wari uri ku isi n'ijuru mu kanya asobanura ukuntu ngo abapasiteri b'Ikinshasa niba abasenga b'Ikinshasa bamwimaga ibiryo barangiza bakamwogera bakamuha isafuriya baririyemo nga byose abantu bihaye Imana aba makorari ibiki n'ibiki mwacishije makeko abantu rero ngewe nyengagiye gusenga yumva ngo yageze mu ijuru we ngo nta wamukora akaririmba mukaririmba nyine mukageze hejuru we mana yanjye aha indirimbo z'Imana janti ugezwa ugiye muririmba abana b'Imana ubu ngubu yinyishyizemo ejo bandega kuri ntuzi izi zose zishyizemo hane ngo nikundiraga cyane reka nyangirizeho wingiye Imana bose babireye indirimbo zasabwe indirimbo zasabwe haye ne haye nigeze kwishyiramo naho barandika bahise bananshyiraho Facebook nabwo yashyizemo umutuku bambe ntuzi kandi ukunda kubi hari ubwoko butavumika bwivwa ugabanyamigisha ndara muri we nayo ngikunda kuba ariko nayo ntuza bahise bampa ntuza woni utavumika azagira ufite YouTube we wese arebe ibintu bamukora naje mpfu kacurange amasegonda nga baturanijwe korari adeperi kimisagara tavumika ubwitwa bw'abanyamigisha bufite imana nyama adeperi nayo kamenya hagarike adeperi nayo imana yarabahannye ntibo bashwanye bapfa amafaranga n'igira ibiki aha dore njyanishuto cyane ni isengero ibyo nsenga nivuganiye na mama ibindi musenga simbizi abantu baririmba indirimbo bagiye kuzicuruza bigeze aha ukozeho ngo bagakubita intoki ukoze ku ndirimbo zabo bakarega harya ubwo ngo bararirimbira imana izo ndirimbo mama muziririmbira abandi ne n'akamanyo k'umutima nako hari nabonye ese agize ngo hari ibintu nsigaze gucuranga nsigaye kwicuranga ikindi gusa na rugamba kandi niyumvira akabyutso ikindi ntawe umuntu ugekaho kandi niyumvira akabyutso mbasezereho ejo yari igeze hera cyangwa amahoro nareka yaririmbe nanga abahutu yewe nanga abahutu abahutu bativuga rukara rwabishingwe
Nanga wa hutu. Tapi hutu kandi nangi bji hutu le wungano. Ipadiri. Reka basezereho mbifuriza amahoro y'Imana mukomere cyane weekend muryoshye abadafite akazi kandi murakagirana ko kazabaryohere rwose mukomere kandi Imana ibare namwe ariko rero mwibuke subscribe like share turyoshye dukomere tugire gutera ntago amashanyi yacu azayafunga niba yafunga azayafunga abandi aho wihaye Imana batureke rwose kabisa bashishikane batore umurongo bashishikare kabisa nababwira iki imana dusenga niba atari nk'iyabo izo mana basenga ntabwo ari nk'izacu sibyo mukomere cyane reka mbahe bizu mwa tuzongera ejo